Nyanga kugomaza Musanze mugira amahoro Nyanga bitekereza ya genocide Tugira ubukire Murakoze cyane ubundi n'ijambo umuntu yakababwiye mumaze kubyivugira byose ariko muri uyu mwanya mumpaye nagira ngo mbanze nshimire cyane abasore n'inkumi bo muri inesi ubwo n'ubuyobozi bwabo kuri iki gitekerezo cyiza bagize cyo kugira ngo baremereye uyu mukecuru w'intwaza kugira ngo imibereho ye igende ijya mbere bakaba bamaze kumugabira inka ndagira mbibashimire cyane igikorwa nk'iki ngiki ubwacyo kubona gitekerezwa n'abantu bakiri bato kuri njyewe n'ubundi butumwa mbonye bwo kuvuga ngo uru Rwanda abakiri batoye bafashe icyemezo kandi biteguye kugira icyo bamara muri uru Rwanda rwabo muri iyi sosiyete nyarwanda urubyiruko rero mukiri no mu ishuri ndabashimiye cyane kuri iki gikorwa gifite igisobanuro gikomeye mu muryango nyarwanda gifite igisobanuro gikomeye mu muco ariko gifite n'igisobanuro gikomeye mu mateka y'igihugu cyacu kubera ko nk'uko tubizi twese twagize genocide yakorewe abatutsi idusigira ingaruka nyinshi idusigira impfubyi idusigira abatagira umuryango idusigira igihugu cyangiritse mu buryo bwose kubona rero urubyiruko nkuru ruvuga ngo hari icyo twifuza gukora kukeneye ubushake bwacu imbaraga zacu nicyo numvaga mu gikomeye naheraho kuko ni ikintu gikwiye gushimwa mwakoze cyane bavandimwe rero muri hano babyeyi urubyiruko bategarugori bagabo bagenzi banjye muri hano nagira ngo nanone nongeraho yuko mu izina rya bagenzi banjye b'abasenateri twazanye twishimiye ko turi kumwe namwe twishimiye kuza gufatanya namwe iki gikorwa cy'umuganda umuganda uhuza ingufu zacu uhuza igenamigambi ryacu tukareba igikwiye kugira ngo
tugifatanye tugikure mu nzira ariko dufite aho tugana. Byasobanuwe neza ko uyu muhanda ari uwo kugira ngo tubashe kubona amashanyarazi hano muri Gacanye. Sibyo? Kandi koko bikaba ari n'uburenganzira bwanyu. Muturanye na Mukungu hano ijya mu igabura amashanyarazi hirya no hino, bikaba ari ngombwa rero yuko namwe muyabona. Murayakwiye? Murayakwiye? Murayashaka? Abayashaka ni bamuri ku rutoki. Ubwo rero meya guverineri uhagarariye rega hano, iki nicyo cyifuzo cy'abaturage. Kandi rero icyo abayobozi tubereyeho ni ukugira ngo dutege amatwi abanyarwanda tuyobora tubereyeho, turebe igikenewe dufatanyije, turebe mu nshingano zacu, maze dufatanye gushaka igisubizo. Igisubizo rero dufatanyije gushaka muri uyu munsi n'uyu muhanda twaharuye kugira ngo hazabone uko hatambuka amamashini cyangwa se imodoka zigomba kugira ibyo zigeza aho amashanyarazi akenewe. Byavuzwe ubu ni uburyo bukomeye bw'umwimerere nyarwanda wo kugira ngo twishakemo ibisubizo, turebe igikenewe, dushyire imbaraga zacu hamwe kugira ngo imbogamizi zihari tuzikureho. Icyo nagira ngo nibutse ni uko muri ubwo buryo bwo kubona no kwegereza abaturage amashanyarazi, hari icyo wenda umuyobozi atavuze, ni uko aho ibiti bitwara insinga z'amashanyarazi binyuru, yavuze ibyo tugomba kwitondera kugira ngo hataba impanuka, muzabyitondere. Ariko aho ibyo biti bitwara amashanyarazi binyura, ingo zose ziri muri metero zitarenze 37 zigezwaho amashanyarazi nta kindi kiguzi gitanzwe. Ni ukuvuga ko mubyumve neza, ni ukuvuga ko ari ibyo biti binyura bazana insinga bakageza konteri, konteri ni mubazi ku nzu yawe. Ariko iyo mubazi ukazagira iyo ubwayo ukazagira uburyo uyishyura uko uzajya ugenda ugura amashanyarazi buhoro buhoro utayishyuriye icyarimwe. Niba uguze amashanyarazi 2,000 bakagira atwarwa yo kwishyura mubazi, niba ari 1,000 bakagira batwara yo kwishyura mubazi, gutyo gutyo. Murumva rero ubwo ni bumwe mu buryo leta yanyu ishyiraho yo kugira ngo abanyarwanda bose babashe kuzamuka kandi bagire uburenganzira ku mahirwe angana. Bavuga ko ari amashanyarazi ari ahandi, ubu ni ukuvuga ko namwe agomba kubageraho. Twamaze tuganira na bamwe hano mu bo twakoranaga umuganda, kuko ni abantu bakora baraganira,
ariko numvise ari ibisobanuro ubwabyo byumvikana ntabwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo ni ukubona amashanyarazi gusa ahubwo barakubwira n'icyo ayo mashanyarazi azabagezaho abana bazabasha kwiga mu buryo bworoshye ntabwo bazirwa bajya gutasha inkwi cyangwa se ngo bajye mu bindi ntabwo tuzagira uburyo bwo kugira utumashini hano bwo gukora ifu y'igikoma yo gutunganya ibindi mbega urumva ko ntabwo ari ikibazo cy'urumuri gusa mu nzu ahubwo hari n'ibindi amashanyarazi azana bamwe bati utudadowa kubera peteroli tuzamura imyuka mibi bikagira ingaruka mbi ku buzima ku bihaha byacu urumva ko ni abantu basobanukiwe n'igikorwa kigiye kubageraho kuko ari icyabo aba nagira ngo rero ngira ngo muri gahunda ubuyobozi bufite hano ni igihe cya vuba uyu muhanda nawo ukava mu nzira ugatungana kugira ngo abakora ibindi bikorwa nabo babashe kubikora byo kubegereza aya mashanyarazi bavandimwe muri hano ubundi mu gihe nk'iki ngiki iyo umuntu avuga gushyira hamwe kubona uburyo abagore abagabo urubyiruko mwahagurukiye hamwe kugira ngo muhurire ku gikorwa mwihitiyemo gifite akamaro icyo ni kimwe mu bimenyetso bikomeye cy'ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe bwacu bugomba kutugeza ku bintu bugomba kutugeza ku bikorwa uko ni ugushyira hamwe tudafite ubumwe ntabwo tuba twahuriye hano ku gikorwa nk'iki kidufitiye akamaro ngo tugikore tukirangize umwe aba yigiriye mu bye niyo mpamvu rero ubumwe bugomba guhera no mu muryango bukahera mu mudugudu bugahera mu kagari bugahera mu murenge twese dushyize hamwe nta kintu gishobora kutunaniza ubwo ni ubumwe ni inkingi ikomeye y'ibikorwa byose dufite muri iki gihugu ubumwe kandi bufite n'uburyo butwubakira umutekano wacu kuko iyo dushyize hamwe ubwacu ntabwo twakwemerera cyangwa ngo twemerere ushaka kutwangiriza ngo tumeneremo tugafatanya n'inzego z'umutekano mwabibonye mufatanya umuganda mugomba no gufatanya mu bikorwa byo kugira ngo dusigasire ibi bikorwa byose tuba dukoreye hamwe ibikorwa remezo ariko no kugira ngo tugire uwo mutekano ukwiye tubashe kujya mu ngo za mu mirima yacu duhingire ingo zacu tweze dusarure muzi ko umuntu iki gihe umuturage w'inaha aba ageze igihe cyo kurya agashogoro arisha n'ibijumba byo biracyahari imbogamizi rero twagize ni uko batubwiye bakerewe bigatuma duhinga tugahingira rimwe tukegereza umuhanda ubwo imbogamizi twagize dufite nanone kubera muri ayo mezi agiye gukomeza tukabura ikintu cyadutunga turahura n'ikibazo ariko nk'amwe perezida wa sena muhagarariye mwaje kutureba muhagarariye abandi bayobozi batashoboye kuza
ubwo nako karyamo nshatse kugira ngo mabwire mugende muzi yuko kugira ngo murebe ikibazo tutungwa n'umushogoro inahangayo bigeze iki gihe umuhinza tungwa n'umushogoro abakozi bakoze barebye ibiti byahirimiyemo ariko iyo tubimenya mbere twari guhinga umukatukati umwe undi ntituwuhinge ariko rwose mwirebeye murakoze ariko ibikorwa biracyakomeza kugenda namwe muzareba kure ariko tuzabaho kubera Imana ibyo ntibihagije tugomba kwiyizera ariko tugomba gushyiraho n'amaboko yacu buriya hariya harimo icya mbere ni ukureba ngo ese iki gikorwa gifite akamaro twese turavuga ko gifite akamaro ese gifite akamaro mu gihe kirekire turabona ko ari igikorwa cy'igihe kirekire ariko nanone nk'uko dushyize hamwe gutya ahanyuze igikorwa ku gapande kamwe hari ahandi hatanyuze kiriya gikorwa gito birashoboka rero yuko muri kwa gufatanya abandi aho igikorwa kitanyuze bashobora no kunganira aho igikorwa cyanyuze icyo ni kimwe ikindi kandi ni uko nk'uko mwarimu bivuze mu bufatanye hamwe n'ubuyobozi hashobora kurebwa icyakorwa kandi kirashoboka aka ngaka ni akantu koroshye cyane kurusha ibyo mwafatanyije n'abo bayobozi bikomeye kandi mukabigeraho ndakeka rero ko n'ubuyobozi bw'aha ngaha twanabivuganye babibonye nabizeza ko hari ikizakorwa ariko kuri njye igikuru ni igikorwa cyagomba gukorwa ikindi gikuru ni ukuvuga ngo uri kumwe n'aba banyarwanda bari hano uko bangana reka dufate meya dufate guverineri dufate nk'uko mwabyivugiraga hano abakuru b'ingabo na polisi ubu urabona abo bantu uko bameze hano n'aba ngabo uko bameze hano murabona hari ikintu cyatunanira murabona cyashoboka hari icyashoboka cyatunanira kariya rero ni gatoya unahereye no kuri twebwe abaturage hari undi wifuza ijambo murakoze nitwa Twagira Maria Mediatrice akaba ari njye uhagarariye uyu mudugudu wa Nyamugari ni we mudugudu ubwo yari ari iki gikorwa cyakorewe hano ndabashimiye uko mwadutekerejeho kugira ngo natwe tugire iterambere iterambere ni ryiza kuko hari aho rikura umuntu hari n'aho rimugeze ariko icyo nakwifuza muri iryo terambere dutegereje hariya dufiteho poste de sante ya Gasakuza ubwo nagira ngo bibaye byiza we mu mbaraga leta ifite ni byiza ikomeza kudutekerereza habaye ivuriro byadufasha kuko hari abaturage bava umudugudu wa Gasenyi kugira ngo bagere ku kigo nderabuzima cya Rwaza ugasanga ni kure ubwo rero mudukoreye ubuvugizi aho iyo poste de sante ikaba yahinduka centre de sante yadufasha kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze kugenda neza murakoze ndabashimiye erega mudugudu aba ari umuntu ukomeye si byo se reka twese dutuye umudugudu dufite ba mudugudu batuyobora burya rero ni umuntu ukomeye kandi avuga n'ibyifuzo by'abaturage
kugira ngo ni ikibazo iyo gihari kigaragazwa gishyirwa no mu bugenamigambi kigakemurwa ariko kuri iki ngiki cyihariye ndakeka yuko hagomba kuba hari igisubizo kandi ubuyobozi bufite ubu wasanga ariko kwishima aho wishyikira sibyo murakoze nyakubahwa perezida wa sena nagira ngo abaturage bamwe barabizi ariko bake batari babimenya mbibabwire centre de santé ya gacaca tugiye kuyubaka muri uyu mwaka uyu tugiye gutangira yashyizwe mu ngengo y'imari nawe umurenge wonyine utari ugira centre de santé ariko muri aka karere dufite centre de santé 16 kuri ku mirenge 15 uyu niwe wari usigaye ariko tugiye kuyubaka muri uyu mwaka murakoze nyakubahwa perezida wa sena nagira ngo dusoze rero ngira ngo nongere mbashishikarize kwitabira umurimo mugahinga mugakora n'indi mirimo ku buryo ingo zanyu zibasha kubaho neza ariko nanone hari amahirwe ari inahangaha muri Musanze hari ibintu by'iterambere bihari hari amahirwe hari ibyabyajwe ubukera amahirwe yabyajwe ubukerarugendo buhakorerwa kubera imiterere yaho ahantu ndanga buranga hari amahoteli menshi arimo kubakwa amaze no kugera hano muri Musanze ayo mahoteli yose akeneye ibiva mu murimo wanyu hano mukwiye rero kwihatira guhinga mukeza kugira ngo mubyaze ikindi ayo mahirwe y'ubukerarugendo buri inaha ngaha ndabasaba rero gukora cyane kugira ngo mubashe kubaho mu miryango yanyu ariko ari nako muteza imbere akarere kanyu ibikorwa birimo kuhakorwa byiza ari nayo mpamvu nagira ngo mbonereho no gushimira cyane abikorera niyo banahagarariwe hano abikorera ba hano mu karere ka Musanze bigaragaza rwose impinduka yabaye muri aka karere by'umwihariko muri uyu mujyi wa Musanze umuntu atatinya kuvuga ko ari wo mujyi wa kabiri muri iki gihugu ibyo ntabwo ari ibintu byikoze byabayeho kubera ubushake bwacyo namwe rero muri hano mu nkengero z'umujyi wa Musanze nimubyaze umusaruro ayo mahirwe ahari mubone ibyo mugemurayo hari ababikeneye sibyo maze na Musanze ikomeze itere imbere kuko ibyangombwa byinshi birahari ni icyo ngicyo nagira ngo nongereho mbere y'uko nsoza kandi nongera kubifuriza amahirwe menshi mbifuriza gukomeza kunga ubumwe mbifuriza umutekano mbifuriza kugira ngo mukomeze mutere imbere tugire ubukire tugire ubukire murakoze cyane mugire amahoro y'Imana